Yes, twahaye ikaze abakuri kinyarwanda dutukomana kinyarwanda TV turi kumwe na Clapton Kibonge no munyarwenya akaba numukinyi cyangwa se akaba directinga n'amafilima atandukanye yari umujaji muri Radio Ivrusine. Kibonge tugwahaye ikaze. Yakoze cyane. Mu kujajinga bu casting nicyo nibwo ndaravuga ntaje twinjire mu imbere mu gikorwa ku kujajinga abanyempano mwashakaga bazafitinga muri Radio Ivrusine mwagendaga kujya. Abanzi cy'abandi bagenderagaho ako ngiye mu uburyo detecting amo talent ni my face expression no buryo umuntu a delivering amagambo ye ala ho avuze ngo umuntu kimubona simwe magutinda cyane itubona kashoboye nibyo yego mwana ngo bintware amasogonda 30 kumenya ko umuntu ashoboye none sabaye yagira rihaso akabifata nko kumwandika script mukaye abakinye abaye wa muhaskiri buti akayirepeta akabibasha nkuko nundi musanzwe mubikora byo ntago yaba iyo minota mike cyane utamonyemo impano kandi ayifite ntibishoboka icyo mvuga nuko ngiyewe mu magambo avuze mu minota mu masogonda 30 aba yagaragaza face expression yisanisha n'iki kintu cyaricyo uvuga ngo ntago ushobora gukina niba uri umusekirite amasogonda 30 ntago wayamara uri guseka cyangwa se uri umeze ukundi kunungo mbibone yuko utavuye muri character urumva rero biba byoroshye kureba kuko ntago ari ukuvuga ngo no kubona tarakundi ahubwo nuko ibyo bintu mubwiye gukora bihuye koko nibyo bintu ushaka ko yisanisha nabyo ntago wakinura umubonsa ngo ukine umeze nk'umupasiteri nibyo ndi kuvuga uvuga cyangwa se uri umukinnyi wa filime ariko wabereye itara abandi ubafasha kugumunika impano yabo n'ubusitiri uracyabikora wowe izo mbaraga uzikora hari umuntu wagufashe waba uri kuvuga ngo ndikwitura nta muntu wigira ahantu hose umuntu akorana abantu bose umuntu ahora nabo baramufasha ntago biri specifically ngo n'umuntu wamfashe ngo agiye gukuza impano yanjye ahubwo abantu bose twagiye dukorana opportunity bampaye zambereye intandaro yo kubonagera kuri ibi ngibi so first of all umuntu wandirectinze bwa mbere wenda yitwa niyo yitaroje akora muri zacu entertainment niyo umuntu wambonyemo impano ubwo urumva uwo muntu nawe yaragufashije ari nka ryari 2014 hakaba neri misago nyiri zacu kuba barampaye akazi muri seburiko kuko byatumye impano yanjye nayikura n'abandi batandukanye twagiye dukorana ndamujan nta muntu nta kuntu ushobora gukora wenyine ngo bishoboke abavuga ko gufasha umuntu se bishobora gutuma wowe usubira inyuma birashoboka ntago bishoboka bajya babimbwira kenshi ngo uriya muntu ni umuzamura azakurengaho ntago bishoboka hari ukugira talent hari no kugira ibikorwa umaze kugeraho ntago rero ibyo bintu bishobora guhura icya mbere nuko wowe ubwawe ibyo ukora uri improving niba ubaye igikuri muri ibyo bintu wa muntu azagucaho urumva ariko ntago bishoboka kuri njyewe mbikora kandi nibyo bimpesha umugisha wo kwibyo nkora nabyo bitera imbere so ngiyende umu creator haba umukinnyi creation yanjye rero ni ukuvuga ngo icyo mfite mbasha kukibyaza umusaruro rero umuntu ntago nshobora nta nubwo bwo bwoba nize mbugira kandi ntibiranabaho ntago birana ntibufasha basi baracyagukeneye abamfasha they are the best of the best mu gihugu ariko ntago bikuraho yuko ngiyewe ntari best kubera ko niba ari ibihembo ndabibona niba ari amafaranga ndayabona namamariza ndubatse nabyo nabaye urungira umugisha mfite abana babiri so ntekereza ko ibyo byose ni umugisha uko uva mu gufasha icyo ufite ugafasha abandi imana ibiguheramo umugisha rero si ntekereza ko nagirira ishyari wowe nafashije nka bimwe numvise niba ari indirimbo niba ari iki yampa buri zagwira ntabwo ariko ngiye wemeza wigeze ugira umuroro modo mu buzima bwawe muri comedy nigize ugira roro modo kubera ko comedy abantu bose bagira imyihariko itandukanye nta muntu ufite byose ngiyewe nshaka ariko nko kuri face abantu bazi Mr. Ibu uriya mugabo ukina Mr. Jerry yes
numuntu ukina mu maso ye ukabona ko no mu buzima busanzwe ntago yaba umuntu muzima ari fun nawe ni character ku nawo garagara ari bano ba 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 omondi nawe yanyinspiye ku kuri tai kubyaza umusaruro tai nka mureba nkavuga nti uko umuntu angana ntaho bihuriye none kuba wakora kariya yawe n'abakomediye batandukanye navuga ariko byose muri rusange nuko buri mu comedy afite icyo nyigisha kuko nabo mfite ibyo ngiye mbarusha ariko nabo bakagira ibyo banyigisha kuko na mfite umwihariko wanyu nabo badafite twitegure Clapton Kibonge mu Burayi gutanga amashow ryari kuko tubona hari amatuwa muri no minsi abahanzi n'aba DJ biriya bintu rero abantu barabiharaye biriya bintu barabiharaye icyambere cyengiye nuko nago ndakora show ariko abantu benshi baharaye kwerekana ko bagiye hanze kuruta icyo bagiye gukorayo ngiye ntago ari komeze ngiye ibintu byanjye mbikora mu ibanga sindakora konseri nzanabikora ako ntago nkorera kuri pressure ngo runaka yagiyeyo cyangwa se ngo Christophe ngo yakozeho konseri ngo n'undi mu comedy ngo dukorana ngo afa ngo yagiye ngo no ntago nkorera kuri pressure igihe cy'ikintu n'icyacu cyangwa se ngo umwaka ushize idakoze konseri no mfite ibintu ndi gukora nabyo mfite akamaro wa muntu uri gukora konseri atakoze buri muntu afite nyine afite icyo ahugiyemo so rero navuga yuko ndabiteganya ariko nanone mfite ibindi bibibanziriza ahubwo birenze kuko njyewe abantu bajya bavuga ngo ujye ku rwego ruri international gutese kereka niba ugiye gukora ugiye kuzana audience y'icyongereza kandi ngiye comedy design sinkoresha icyongereza ni ikinyarwanda n'ubundi abafana banjye muri Amerika barahari so niba bakurikiza aho umuntu ari ndi international ndi hano n'ibihugu byose bigira abakomediye bakuvuga urwo rurimi muri Uganda hari abo bita batata samu ba kanse barahari bakoresha icyo ikigande Tanzania barakoresha igiswahili Kenya barahari bakoresha igiswahili ba njugushi abo bose abanyarwanda ntibabazi kandi barakomeye mu bihugu byabo ubu rero ni wengewe umwana wagusabye kuba umukomediye wabyemera cyane nabimufashamo kuko hari ubumenyi buke naba mfite umubyeyi yari umwana akinabona ibyo azava mubona bazavamo iki abana bawe uwanjye kugeza ubu nuko actinga afite ukuntu yactinga ayitera makeup akigira utakigana abantu ntabwo araririmba ikindi ni ukubyina wakoze cyane niba hari ibintu bitatu wabwira abakunze cyangwa abafana bawe wabwira cyo nababwiye cyo bakomeze kunshyigikira platforms zanjye za social media ni Clapton Kibonge shaka gukuraho amakuru yanjye cyangwa se bagakuraho ibihangano byanjye bakanteza imbere iminsi ikendere yatu amagambo abivuga gute sinema nyarwanda ishingiye kuri comedy navuga yuko mu minsi ishize yari yarakabye tu biragoye ko umukarakter utari umukomediye yarusha impact umukomedi niko byagiye bigenda impamvu mbivuga nuko usanga haza abamenya papa sava bonk ni nyakso sine abo gasanga mitutsu they are best of the best kubera comedy so icyo navuga mu gisata cya comedy nuko ibyo turi gukora kabisa bimeze neza nta muntu udakunda guseka duri muri kariyeri nziza wakoze gusetswa nande hehe iyo babaye cyane ureba izi filime zigusetsa uri mu rugo nge mu Rwanda zose ndazireba za kiramani za nyakso nta boromba ntanze byose ndabireba iyo ndiyo nduhutse ndabireba indirimbo eshatu muri no minsi tari kuva modoka yawe uri kugenda eshatu dushaka yanere ingabo yitwa my heart akaba indirimbo ya Serge yamuremye yitwa my god is good akaba indirimbo ya Danny nanone nshyashya bita my type gira weekend murakoze cyane